Mana y'agakiza kacu, turasabira umugisha ubwoko bwawe. Duciye bugufi tubakuragiza ku mwihariko igihe tutazaba duhari, turi imbere yawe mu maso yawe. Waturindire, waturagirire neza bo ababona ibyabo, ndetse kuko tuzaba twaje gushaka wowe nyir'itorero, uzabasure mu buryo budasanzwe. Burabona neza yo kugira neza kwawe. Ibintu byose bisa n'ibyananiranye bifunguke tutaragaruka, mu izina rya Yesu Kristo wowe Nazareti. Imirimo yose tubahisha Imana ijye kure y'itorero, ahantu haba hera h'Imana, hateranira abera b'Imana bakora ibyera by'Imana gusa. Turagushimiye ko uzatembesha umugisha mu mwuka, abantu bazakumenya uburyo batarakumenya, bahure nawe special encounter nawe, kuko bakeneye wowe kurusha abantu n'amagambo y'abantu. Thank you. Urakoze kuba Imana bashakana umwete bakayibona, ikiyereka abayishakana umwete. Thank you. Reka Mwami imitima yabo izasusuruke gukiranuka, amahoro n'ibyishimo by'umugabane wawe. Thank you. Reka bazabe bataraga bazima bo n'ababo n'ibyabo. Thank you. Reka habe breakthrough, habe season nshya n'ibihe bishya mu buzima bwabo. Reka ubukene buhunge, kugubwa neza no kugirwa neza nawe biseruke bishibuke mu izina rya Yesu Kristo. Kuremererwa kose no gutwarwa n'uburetwa n'igitutu cy'umwanzi gukurweho, maze iminsi mishya yo guhemburwa igaragare mu nzu y'Imana mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Mana tuvuga iki? Reka igihe ngiki wasezeranye ko abahungu n'abakobwa bazahanura, abakambwe bakarota, impano zigasasekara mu nzu yawe. Reka igihe kibiki igihe ngiki. Thank you. Reka buri mukobwa uri mu myaka yo kurongorwa, buri musoranga uri mu myaka yo kurongora, inzitizi zikurweho mu izina rya Yesu Kristo, maze abari batanye begerane, maze tubone ibirori bishya, ingushya, imiryango mishya ishingwa, kuko nawe ni umugisha twifuza. Thank you. Mwami Yesu, turagushimiye ko uzi kwita ku bwoko bwawe. Uri umwungeri mwiza utazimiza, kandi ntawe agwanza amaso agubwe n'isoni. Turabwira umwanzi n'abambari be ko hari fensi y'amaraso ya Kristo, hari fensi no kurindwa kw'Imana. Nta kibanza cy'umwijima, nta kibanza, ntacyo, nta n'akanunu kacyo, ntacyo. Ahantu umwuka w'Imana gusa niwe wemere kugendagenda azana abantu kuwihana, agenda ahindura amateka wenyine gusa. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, Master. Thank you, Jesus. Thank you for a great revival breaking out. Thank you for your move. Thank you. Thank you. Turagushimiye. Isi yose yubaha Yesu,
wadutsindiye urupfu na kuzimu. Uwo niwe twubaha, uwo niwe tuzamura, uwo niwe tuvuga, uwo niwe twambaza, uwo niwe twunamira, uwo niwe Yesu. Thank you. Let a new season break out in Jesus' mighty name. Amen. Murakoze.